The Zoom TV 24. Ko abantu bameze neza mu bice bitandukanye bakurikiye The Zoom. Turi kumwe n'umwana w'umukobwa mwiza cyane, ariko turimo turatanguranwa n'imvura, turabona ikirere kimeze nabi. Ni uri kumva imvura igiye kugwa? Igiye kugwa, ariko ishaka gutindaho gato. Twakora cyangwa imvura igiye kugwa? Dukore turebe. Ko numva Ariko iraguye. Imvura iraguye. Iraguye. Imvura rero n'ibiguye, bibaye ngombwa ko tugiye kwimukira mu rugo kugira ngo ariho dukomeza gukorera. Hanyuma twizere ko uraza kuducurangira ibintu bikagenda neza. Cyane. Abantu nibadufashe, cameraman dufashe twimuke, naho ubundi imvura yatunyagira. Niko bimeze. Yes, twizere ko abantu bameze neza mu bice bitandukanye, live and direct. My name is Didas aka The Zoom TV 24. Bagenda basetinga kamera neza kugira ngo dutangire. Muri background mwumva umukobwa mwiza cyane agenda acuranga, ibintu bimeze neza cyane. Ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane, araza kutwibwira kuri mikoro za The Zoom TV 24. Wigo, uri tayari? Ndi tayari. Mvuze ko rero uri umukobwa mwiza, sinzi n'abantu niba bajya babikubwira. Hari igihe babivuga. Ubundi bavuze ko umukobwa ari mwiza, nkunda kukibaza abakobwa bose duhuye, aba ameze ati. Uyu mukobwa mwiza ashobora kuba mwiza inyuma uburyo ameze, ashobora kuba mwiza mo imbere, abazi imyitwarire ye bakamenya ngo uyu mukobwa ni mwiza. Okay, imico n'imyifatire. Hanyuma ndi kumwe n'umuhanzikazi batangiye gucuranga. Abantu benshi barakuzi, bamaze kukumenya vuba aha. Waje mu ruhando rwa muzika, turi kumwe n'andi? Muri kumwe n'Umutoni Wani, umuhanzikazi uririmba indirimbo za gakondo. Gakondo. Yego. Wani, karibu rero, hano ni mu rugo. Murakoze, mwanyakiye neza. Madamu ntabwo ahari, ariko umunsi umwe wundi uzahamusanga, nta kibazo. Yego. Hari ikibazo urumva ufite utari kumwe, utari kubona madamu? Oya, nta kibazo na kimwe. Ndabizi ngo hari ikibazo ufite. Hanyuma Wani, mu rugo ni he? Mu rugo kavukire. Kavukire ni Gisenyi, ariko mbi inaha i Kigali. Uba i Kigali. Ubuzima bwawe ni ukuvuga bwinshi uba i Kigali cyangwa i Gisenyi? Ubwinshi bwari Igisenyi kubera ko nigaga, ariko ubu ngubu natangiye muzika, naje i Kigali. Okay. Hari abantu bashobora kuvuga ati: "Ariko uyu mukobwa yahoze avuga ko azi kuririmba cyangwa se ari umuhanzikazi, ubundi aririmba ibiki?" Watubwiye ko ari gakondo. Baza utunyurizeho gatoya wenda kugira ngo twinjire mu kiganiro neza. Yego. Yes, umukobwa w'Igisenyi rero, abanyagisenyi nizere ko muri proud y'umwana wanyu, ya talent yanyu ugiye guturuka hariya. Ni ku Majengo cyangwa ni mu Mbuga Ngari? Mbuga Ngari. Abo mu Mbuga Ngari nizere ko mumeze neza cyane, turagenda tubasuhuza. Yemwe nshuti twabanye, yemwe mfura z'iwacu, nimuze dutarame, duhiga umwanzi yigireyo. Uyu mumararungu maze mumubone, mushirini ku mutima, uzababaza wese muzamubwire muti: "Nguyu w'Imana yabaremye, nguyu bahoze iteka, nguyu mumara agahinda, nguyu kesha igitaramo, mutamurihiza bizihiza." Mbese ko nshimisha mwe, singahoza abaharira, ngakerereza n'abagenzi? Mbese nguwo mwanzi yava he, icyamunyereka ngo mwibarize icyo yibaza? Bwira se banga kurutwa, mbwira neza mutanshuka, yeyi impunga banga kurutwa, maze menye neza ko mwanyuzwe. Aho nzaba ndi hose nzicara ncurange, maze ndirimbe nizihirwe. Abaza mbona bose bati mutamuri. Genda shahu upfanye ubuhizi, bati genda shahu upfanye ubuhizi, bati genda shahu upfanye ubuhizi. Yes, kabisa, mwamwumvishe umukobwa wacu, mushiki wacu, mushiki wanyu Wani. Wani, ufite imyaka ingahe? 22. 22. Uracyari muto. Oya, ndashaje. Ariko wanashyingirwe nanone, nta kibazo. Nashyingirwa. Hanyuma se watangiye kuririmba ryari? Ni ryari byatangiye kuza? Anyway, congratulation, uririmba neza cyane. Ntekereza ko n'abadukurikiye babona ko atari bya bindi byo guhanga cyangwa se byo gusingiza. Thank you. Watangiye kuririmba ryari? Gutangira kumva ndirimba se cyangwa? Kwa kundi uvuze ati: "Ariko mfite impano we", kumva yenda kunturikana. Mva, njyewe niyizi ndirimba nyine, namenye ubwenge mbona ndirimba mu rusengero n'abana b'inshuti zanjye, dufite akagurupe turirimba. Mbese niyizi ndirimba ubuzima. Utangira kuririmba gutyo? Yego. Mu rugo nta muntu ubikurikiza? Rya abana bavuga ati: "Ariko nanjye uncle yari umuririmbyi", undi ati: "Undi yavuzaga ingoma". Wowe bihagaze gute? Mva, mu rugo bose bararirimba. Papa yari umuririmbyi ukaze, na mama n'abavandimwe, donc bifite aho biva. No mu mafamiye bose baba bazi kuririmba benshi. Abenshi. Okay, ugiye kuririmba rero, ababyeyi, akenshi iyo abana bagiye mu miziki ntabwo bakunda kubyumva, igihe bavuga tubaye ikirara. Yego. Feedback yabaye iyihe bwa mbere uvuga ati: "Mama, ndahagurutse ngiye mu muziki"? Njyewe barabizi, byagiye biza gake gake nyine. Umva, ndirimba muri korale, ntangira njya ngenda kuririmba indirimbo z'icyunamo. Bigenda biza, nabaga mu bintu bya anti corruption, naho nkaririmba, bigenda biza gake gake. Ni ukuvuga ngo ni nawe aranshyigikiye, ntabwo ari ibintu byamutunguye, ni ibintu azi ko nkunda, azi ko nashobora, aranshyigikiye, nta kibazo. Okay, indirimbo uririmbye ni iyande? Ni iyawe cyangwa Oya, ni ni iya Kamariza. Ni iya Kamariza. Uri umuhanzi uririmba indirimbo z'abandi mu yandi magambo, ariko ukaba wenda ugira n'izawe? Yego. Ntabwo ari wenda, ufite iyawe? Ndayifite. Iyawe ya mbere wayise ngo iki? Kubera iki wayihimbye? Nayise "Umwiza". Impamvu nayihimbye okay, ni iy'urukundo. Ni umusore ukunze umukobwa, ubwiza bwe akamutoranya mu bandi, akamusingiza, akabura ukuntu amwita, akamutera imitoma, ibisingiza, ibibazo byose akabimubwira bitewe n'ukuntu amukunda, ari we yacoze, ari we yahisemo mu bandi bose. Ati "Umwiza". "Umwiza". Umusore yajya ubwo ujya kugahimbira nk'umusore, ubwo wavuga iki? Umukobwa ni umwiza. Eh? Umusore ubwo yaba ari inde? Tuvuge wenda ugiye guhimbira indirimbo y'umusore, iyo wayihimbiye umukobwa nyine, murata ubwiza Mbese bw'abakobwa. nayihimbiye umukobwa ari umusore, none undi gutaka. Mvuge ko nawe Wayihimbiye, icyo ndi kuvuga, logique yanjye, iyo ni indirimbo wakoreye umukobwa. Yego. Uramutse noneho uyikoreye umuhungu, yaba yitwa ngo iki? "Rudasumbwa". "Rudasumbwa". Ariko kuki abakobwa mudakunda kuririmba abahungu di? Ubutaha. Ubutaha, ni ukuvuga ngo niwe muzakorezaho. Mva pe. Hanyuma Wani, turirimbiraho gato kuri iyo ndirimbo yawe, unatubwire ibintu byawe aho biboneka. Ubu tuba tuvuze indirimbo n'ibindi bihangano byawe cyangwa undi muntu wese wakwifuza. Rugori rwera, mpinga nzima, igisigo cy'abasizi, uwa mwiza, nyina w'umuntu, wowe sihine ritarushya isiga, wowe nanga izira inenge, impingi ziri mu ishami ry'umutari ryakuze rikagara, kiganza kigaba amariza, mama yo wamubonye ukamuca iryehera, uramuririmba ukarenza iminsi. Umwiza ubasumba bose, nyina w'umuntu, tambuka neza udasitara shenge. Umwiza ubasumba bose, nyina w'umuntu, tambuka neza udasitara shenge. Utuze utekane, wizihirwe shenge. Wow, kabisa, bamwita Wani. Hanyuma bari ku ruhanga bwa kamera baturebere niba kamera itaravaho, yivuyeho akantu k'umutuku ntabwo kagumaho, ikiriho nyine ibintu biba bimeze neza cyane, tukagenda turirimba. Hanyuma kubera iki wahisemo kujya muri gakondo kurenza uko wajya mu zindi njyana urubyiruko rwibonamo, ruzajya rubonamo amapa yo kubyina ngo za shakushaku, za ubarabara, ibindi byose? Tubwire. Ubusanzwe nari nsanzwe nzikunda, indirimbo ziri mu njyana ya gakondo. Ubwo rero nizo numvishe nanjye nkunda, ko nazikundaga, numva nanjye ariho natangira message zanjye nzajya nifuza gutanga. Hanyuma ntabwo ujya uririmbamo ibishegu? Hari abantu muri ino minsi, hari intambara y'ibishegu, ngo abahanzi baririmba n'ibishegu n'ibiki. Tubwire, wowe ntabwo giteganya Oya, cyangwa oya pe. nturanakiririmba? Sindanakiririmba, nta n'ibyo nteganya. Ariko se wumva nawe ibishegu koko bibaho, cyangwa ni imvugo? Bibaho, none se ababivuga si babizi? Buriya bibaho. Utekereza iki ku bahanzi baririmba ibishegu? Kuko abahanzi baririmba akenshi iyo muganiye barakubwira ati: "Ok, nibyo urubyiruko rukunda, cyangwa se nibyo abafana bacu bakunda, cyangwa se turabiririmba, ariko ntituba tuzi ko ari ibishegu. Ababyumva ko ari ibishegu ni abashaka kubyumva gutyo." Wowe ubitekerezaho iki? Njye ntekereza ko abafana bakunda ikintu wabahaye cyiza. Iyo ubahaye ikintu cyiza icyo ari cyo cyose baragikunda. Kuba waririmba ibishegu ntabwo aribyo byatuma bayikunda n'ubundi. Ahubwo ndatekereza bari bakwiye kuririmba ibintu byiza kugira ngo byubake sosiyete, n'abana bari gukura bakure bari kugenda mu nzira nziza, batari kumva ibintu bibi gusa bari byo bakuriramo. Okay. Uwo ni umuntu wakureba ukuntu wambaye, urikwije cyane nyine, wambaye nk'Abanyakigali cyane. Abanyakigali bakunda kwambara birekuye, n'imyenda rimwe na rimwe ibyinakurura n'impaka. Imyambarire yawe ni iyihe? Imyambarire yanjye, nambara imyenda isanzwe, ariko ntabwo nakwambara miniri ikabije, oya. Imyenda igeze mu mavi, iringaniye, idashamaje, mbese imyenda nyine ubona ntunindeho. Okay. Ako kamera ujya ugakubitamo ku buryo gashobora guteza impaka? Oya, ntabwo kateza impaka ko nambara. Okay. Ni iki ujya ukora kigateza impaka, kandi wenda wareba wenda ku giti cyawe ukavuga ati: "Ibintu ariko ndumva nta n'impamvu yabyo, sinzi impamvu abantu babikomansaho cyane"? Ntacyo, nta kintu ndakora ngo kitere abantu impaka nyinshi. Hanyuma se tugaruke kuri iyo myenda. Impamvu nayo mbikubajije, uri umukobwa, abakobwa bagenzi bawe bakunda kwibasirwa: yambaye nabi, yambaye ubusa. Umuhungu wambaye pocket iyo wamubonye ni gakeya, ariko umukobwa wambaye akamini Ni ibibazo. Ibibazo. Ikibazo kiri kuri nde? Kiri ku wambaye akamini, kiri ku kumureba? Ikibazo ngewe ukuntu nabibona, byaba hose. Yambaye imyenda iri gukurura abasore, ibibajyana ahubwo. Ahubwo baba bajyahe? Ati ubwo baba bajyahe? Ngayo ngo. Hanyuma se wani, indirimbo yawe ufite video, cyangwa se indirimbo zawe ku giti cyawe zingahe? Mfite imwe nakoreye video, ariko izindi ziri muri studio. Okay. Hanyuma comment ya mbere yabaye iyihe urayisohoye? Sinzi umuntu wayibonye bwa mbere, ngo ninde yakubwiye ngo iki? Comment ya mbere zabaye nziza. Abantu benshi barazaga bakambwira ngire courage, ibintu ni byiza. Mbese byaranshimishije uburyo abantu bambwiraga ati: "Urashoboye", ibintu byinshi. Nanashimishijwe n'ukuntu na Niki Dimpoz yateye comment, ndabikunda. Reka da! Byagenze gute rero? Tubwire. Nyine nagiye kubona mbona, nubwo nari nzi ko indirimbo yanjye yayibonye, ngiye kubona mbona nyine ahise atera comment. Wumvishe umeze ute ubwo? Narabikunze tu, byaranshimishije. Ubwo Niki mu buzima busanzwe se musanzwe mufitanye ubuhe mubano? Nta nubwo twari tuziranye, nta nubwo yaranze. Waramwandikiye se inbox wenda? Oya. Yayiteye? Niyo gahunda mfite. Urateganya kuzamubwira iki nk'umuntu? Kuzamubwira nyine ko byahise binyereka ko ashobora kuba ari umuntu ushyigikira abandi, ukunda impano, ushyigikiye abandi bantu bari kuzamuka, kuko ashobora kubibona akahita abireka ko atakuzi, cyangwa se aribwo yakubona. Ariko urumva we nimba yarabibonye akahita agerekaho kujya kwandika comment, yaranyuzwe, yarakoze rero. Ariko Nanjye ndi umufana we. usanzwe unamukurikira cyane? Ndamukurikira. Ariko uriya musore mba numva abakobwa ngo muranamusarira abenshi rwose, ngo muranamukunda, ngo ni ikibogare. Oya, ngewe mukundira ko akora ibintu neza, azi gukina, ndi umufana we. Ntabwo namukunda mu bundi kuko afite umugore nyine, ntabwo Urabizi? Ako Ndabizi. ka notification agafite ko afite umugore. Cyane. Uvuga ngo Ngomba no kukubaha. Uvuga ngo n'amarangamutima yawe hari ahantu agarukira. Okay. Hanyuma se ababyeyi bagiye kubona babona video yawe kuri televiziyo ya mbere, ku ya kabiri, kabisa kose wiciye mu rugo nyine ibintu birahinduka. Ababyeyi bajya bakubwira ngo iki? Wabaye umusitari ubu? Bajya bambwira ati: "Wabaye umusitari se mana yanjye, uri tayari?" Nanjye hari igihe nyine numva. Sinzi nyine, ukumva ni byiza kuba abantu bakumenya, ariko tena ari igihe mpita mvuga: "Yesu, ubwo sibwo ndi tayari." Nkumva nyine tena nibwo, ariko ni byiza nyine, ni ibintu biba bishimishije. Hanyuma turagenda tunyuzamo uducuranga, uba witegura indi ndirimbo ugiye kuducurangira, hanyuma utubwire ubu buzima nyine bwarahindutse, hari uko witwaraga mbere. Wowe ntekereza ko iyi ndirimbo yawe igiye kuri televiziyo na démarche, hari abantu bazi kugendera ubusitari ngo irahinduka, ibyo baryaga bigahinduka. We nta cyahindutse, nta kirahinduka? Oya, ntacyo, nta nubwo nifuza ko hari ikizahinduka. Uko nari meze bwa mbere, ndifuza ko ari okay. Wenda hari ibyahinduka bike bitewe wenda no wenda n'igihe n'aho ugiye, wenda bigahinduka, ariko uwo ndi we nifuza ko nakomeza nkaba uwo ndi we. Okay. Ducuranye indi ndirimbo, ndaza nkubaze ku tuntu nagiye mbona mu isura, ku ntoki, ku matwi no ku mazuru. Ngayo nguko. Tubibutsa ko yewe ni umuhanzikazi uturuka ku Gisenyi. Abantu b'Igisenyi, twizere ko ebana uri kubona ko nyuma ya ba Desemu, ba Young Grace, mufite n'izindi tara muri gakondo. Wani hano arimo aradususurutsa. Wani, urumva uri comfortable? Eh, nta kibazo. Twagiye noneho. Izuba rirarenze, ngiriye imwe y'abashumba, inka z'iwacu ziratashye, abiriwe iyo bari nyakura, abimuhira barihanagura icyuya mu gahanga, dore umunsi uragiye, icyuya mu gahanga, umunsi urashize. Ikwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisaga, rirasabagira ku ijuru ry'iwanyu, mu kirere cy'iwanyu niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu, dore imbeho ni yose, genda ufata agapira ukinge mu gituza. Wow, hanyuma Wani, umuntu akwitegereje neza, uraririmba ukanacuranga. Kuririmba byo ni kavukire yabyo, gucuranga watangiye kubyiga ryari? Gucuranga okay, nagendaga mbirebaho, ariko simbihe umwanya cyane gucake kubimenya. Nagize gahunda yo kuhita mvuga ngiye kumenya neza muri uyu mwaka mu kwa gatanu. Okay. Ndabona warabimenya ahubwo cyane. Bamaze kubyica use nabimenye gute? Ntabwo intoki zijya zikurya? Nigeze kugeregezaho gitari gato, nakoraho gutya nkumva ibintu zirababaza cyane. Zirababaza, n'ahangaha maze harangiritse, niko biraryana. Uko ugenda umenyera hagenda hakomera, ugasanga byaramenyereye. Okay. Target ni iyihe mu kumenya gitari cyangwa se mu kumenya kwicurangira birenze? Urabona ko ndacyabyica nkacuranga, ndi kugerageza kwiha icyizere ko byaza. Ariko ndabikora bikanga, nkaswata, ariko ndakomeza mbyige ku buryo nzagira ngo nkajya ncuranga ntiyagire agakosa kaboneka. Ubu ugashyira no ku rutugu. Mbese. Ngahe ngo kanyuma, Wani, wakureba uri naturelle cyane nyine, nta make-up nyinshi. Kubera icyo utajya kubitaho ka make-up nyine, eh? Ka make-up? Cyangwa se ibintu byawe. Okay, ntago, okay, ndabikora rimwe na rimwe iyo ndi kumva ndi tayari yabyo, nabyiteguye. Okay, buriya aka make-up ukundana kaba kameze gute? Abakobwa burya hari abakunda utu make-up dupika cyane ku buryo Oya, ntabwo nkunda izipika cyane, iziri aho ziringaniye tu. Okay. Hanyuma Wani, turimo tugenda tunagana ku musozo. Uri umunyarwandakazi? Yego, ndi umunyarwandakazi. Ubu uri proud yo kuba umunyarwanda? Pe. Ni iki kigutera ishema kubona umunyarwanda, ku buryo uvuga ati: "Ngewe wana tugeze no ku mupaka hariya amoko angahe, ubwo ni ukuvuga amahanga angahe, Burundi, Abanyakenya, Abanyamerika, bakavuga ati umunyarwanda uri aha," wahaguruka ati: "Nahaguruka kubera ABCD"? Iyi nahaguruka. U Rwanda ni igihugu cyiza kimaze kwiteza imbere, cy'intangarugero mu bindi, iterambere ryihuse, abaturage beza, ni byinshi ntabwo nabirangiza. Ngayo nguko, ubwo waba proud? Ndi proud. Wane, uracyari urubyiruko wajya? N'umuntu ntakwambika? Oya, ntayo. Ari kugira ngo umusore ugutereta nawe ukajya ujya kumureba wenda iwabo, ukamuririmbira ku ndirimbo? Ntawe ngira. Ntabwo uragira umukunzi? Wapi. Hano wa segonderi? Wa segonderi ni inshuti bisanzwe. Ariko kugeza ubu nta mukunzi wanyu bazi? Nawe. Habura iki se? Ni ubushake? Ni uko ntawe uranyambika nyine. Hoya, tureke wo kukwambika, wa wundi nibura mu birimo ukavuga ati ibyo kwambika bizaba ari imihango. Nawe ntawe. Jamaye bipfira ese wane ko tubona tiyebel ni mwiza, uri jolie, uritonda, uri poli, uko ndi kubibona gutya, wenda mu gihe gito tumeranye wakabaye mfite umusore rwose nawe ufite imico myiza. Wasanga ari uko atari yaza, ari mu nzira. Ujya gusenga nk'Imana ukavuga ati: "Wowe Mana we, uzaba umusore umeze gutya." Umusore wanifuza ko bazajya mu rukundo n'umusore umeze gute? Ni umusore usenga, wubaha Imana, ikindi akaba afite urukundo. Nibyo. Hari abasore batagira urukundo se? Babaho. Baba bameze gute ubwo? Baza nyine badafite urukundo, ubwo se si uri kubyumva? Baba bari aho gutya bigendera, nta n'agakundo, nta ka Nta n'agakundo gusa. Nta na ka je t'aime. Bari aho nyine. Okay. Ngahe nguko wani. Hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, nizere ko kandi n'ikindi gihe tuzagutumira uzaza. Ni iki ubona cyane cyane ku rubyiruko? Hari urubyiruko barunenga ibintu byinshi, nubwo ugenda no kurushima utabura ibyo urushimira, ariko se n'icyo ubona banenga urubyiruko ariko ukavuga ati: "Okay, ibi bintu barabinenga kandi nibyo rwose, urubyiruko twikubita agashyi"? Urubyiruko twikubita agashyi. Bakore. Urubyiruko benshi ni abanebwe nyine, turi abanebwe, turaryama tukumva ntidutekereze nyine ejo se byagenda bite. Ariko yaba buri wese yumvaga ko ntagire akazi asuzugura, ntitugire akazi dusuzugura, akazi kose gato gato birangira ugeze ahantu hakomeye. Tuvuge nkanjye, ntabwo nanjye wenda igihe kizagira, simbizi, wenda nanjye menyekane cyane, ariko urukumva none si yo nitinya. Ubu kwitinyuka nicyo cya mbere. Kwitinyuka nicyo cya mbere. Ukitinyuka ukumva ko ushoboye, donc ntidushake iby'ubuntu, dukore natwe kuguha no wigeragereze. Hari akantu kera bavugaga turi muri segonderi ngo rifuti itera inda. Itera inda. Niko nawe ubyemera? Cyane. Okay. Hanyuma se wani, tugana ku musozo, hari mu buzima bwanyu bw'abasitari, mukiri abana mwabaga mufite inzozi, uko ugenda ukura hari crush, hari umusitari w'umucrush uba warasariye ukavuga ati: "Mana wi, uriya muhanzi nzahura nawe ryari?" Niwe muhanzi w'inzozi zawe wavugaga ati: "Bantu, uyu muhanzi wo mu Rwanda," ku buryo cyangwa wavuga ati: "Uyu muhanzi kabisa yemeye, tugakorana nk'ingoma," nk'uko mukunda kubivuga, byaba ari byiza cyane? Masamba. Masamba ni crush wawe? Ndamukunda. Umukundira iki Masamba? Aririmba neza, afite ijwi rijyanye na gakondo kuko. Icyo ukundira Masamba kirenze ikindi? Oya, tuvuge wenda Masamba bateguye performance ya Masamba wenda na Bruce Melody, sinzi, ubwo ukwiye kuba umuzi kuko ni Ndamuzi. mugenzi wawe. Ndamuzi. Wajya mu yande? Na Bruce Melody nawe ndamukunda, afite ijwi ryiza nkunda. Ndi n'umufana we. Eka. Nawe ndamufana. Okay, muri abo rero babiri, kuko nkubajije uwakuriza cyane, ndozi ko ari nk'uwakuriza uhita uvuga Masamba, ubwo ibyo ibitaramo uko ari bibiri Uvuze biteguye ku muntu ujyanye n'injyana yanjye? Oya, tureke iby'injyana, wa muhanzi uvuga ati: "Kabisa, abantu, uyu niwe muhanzi wanjye, niyo yakoreye igitaramo he najyayo." Bruce Melody. Ndamufana cyane. Umukundira iki kurenza iki abandi bahanzi? Ni umuhanga, ni umuhanga kandi arakorera cyane pe, kandi ikintu akoze cyose ubona ko yagitekerejeho, arategura. Arategura bakanimanukira. Hanyuma dusoza, abashaka gukurikirana ibihangano byawe bagusanga he, n'abashaka wenda kugenda mwiganira n'izindi gahunda zitandukanye? Instagram ni Umutoni Wani, twavugana yahambonera, na Facebook Umutoni Alice Wani. Ni kuri YouTube Umutoni Wani, indirimbo yazisanga. Okay, ngayo nguko. Ku mbuga nkoranyambaga ngo abakobwa mukunda kuhahurira n'ibyago, abahungu bakabatereta cyane. Nawe ibyo bijya bikubaho? Ntabwo birambaho cyane ngewe. Ariko uba wibanza ubona batanakunda kugutereta. Wasanga. Ngayo nguko Wani, ngaho dusezereho, ducurangira akantu gatoya, hanyuma dusoza. Umutima wawe umuhe wose ukungana, umenye kwagukunda, umurinde kubabara. Kunda ugukunda, oh, yo. Mukunda babakunda. Umuntu atagukunda se, we yagukunze, wowe utamukunda ntabwo wamukunda? Ugomba kumukunda nose akaba yagukunze. Ese wowe niba urukundo, ubundi wowe wumva ari nk'iki? Hari umuntu yavuga urukundo ukumva ari nk'ibintu biri aho, wowe wumva ari nk'iki urukundo? Numva ari nk'amarangamutima ugiriye umuntu muri ako kanya. Muri ako kanya? Yego. Cyangwa agahoraho? Muri ako kanya. Muri ako kanya niyo bita Muri icyo gihe. Muri ako kanya bayita coup de foudre, eh? Ariko urukundo ngo ruhoraho. Urukundo nyarwo ruhoraho. Ibyo tuzabigarukaho. My name is Didas, reka ngushimire kandi nkwifuriza amahirwe mu rugendo rwawe rwa muzika. Twizere ko kandi nyaboneka nimuba n'abasitari mukamamara cyane, mukambutsa u Rwanda inyanja, ubwo mukagera ku yindi migabane, muzajye mutwibuka nyine. Nubwo nawe murakoze cyane, kandi namwe murakoze pe cyane, mukomeze mudushyigikire. Okay, link ya y'uyu muhanzikazi iri aho hepfo muri comment, namwe mushobora kujyayo mukareba indirimbo ye. Naho ubundi, keep watching. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.